ndagira ngo nkwibutse ko muri iyi video ariho turi buvuge umuntu watsindiye retinol. Niyo mpamvu rero ngushishikariza kureba iyi video ukayirangiza. Hey guys, murakoze cyane kugaruka. Nanone kuri Celine Horace. Uyu munsi ngiye kubereka ahantu mushobora kugurira imyenda myiza iri unique itari basa bose. Imyenda myiza cyane ahantu wayikura rero ni muri Buy and Smile Boutique. Niho honye nshobora gukura imyenda iri unique, imyenda y'abasirimu kandi igurishwa n'abana b'abasirimu. Deja bazi ibyo barimo. Ukuvuga ngo hari ukuntu ujya kugurira umuntu byonyine wamureba ugavuga ngo kuki se wowe ugatangira kwibaza nyine impamvu watambaye neza. Ariko iyo ugiye muri Buy and Smile Boutique usangamo abana b'abasirimu ku buryo uvayo wizeye neza ku mwenda ujyanye ari umwenda w'abasirimu. Sinzi aho barangurira pe kubera ko bari abana bafite imyenda myiza. Narumiwe nagiyeyo ngiye gushaka yo rino code ari ryo ryonyine ngiye gushaka ari naryo ryonyine nzi wenda rigezweho. Ariko ibintu bankoreye bahise bampa imyenda myiza many pieces nta utasanga ahandi. Rero niyo mpamvu mpise mfata iyi video kugira ngo mbarangire ahantu ushobora kujya kureba imyenda myiza. Nubwo ntazi kurangira neza ariko hano muri Buy and Smile Boutique ni hejuru ya restaurant umuti niba ari umuti niho uza muri floor ya mbere ahegeranye na driving school yitwa Action Driving School biregeranye neza uzahita ubona akapaka ka Buy and Smile Boutique. Muri Buy and Smile Boutique rero harimo ibintu byinshi cyane sinzi niba nabivuga nka birangiza gusa bamaje kuntemberezamo naguzemo utuntu twinshi dore harimo iyi panaro nambaye akanya hakabamo agapira kari mbese gafite ibara ryiza pe iri bara uyo uryambaye umuntu ahita avuga ati wow bega umwana wambaye neza. Aha nakuyeyo iri koti rero nkuko nari nayo yabwiye ni ryo ryari ryanjanye ikoti rya TI riri oversize mbese rinini murabizi ko muri iyi minsi turimo umva niba udafite ishati ikoti cyangwa se umupira munini ewana ntago umva ndagusabye ugende ubishake muri Buy and Smile Boutique. Hari uyu mupira rero ndacyambayeho ya panaro kubera ko ndayiharaye cyane nayo nakuye muri iyo boutique nyine. Iki gipira kijyanye na kola cyane kurusha ibindi kijyanye na kola cyane urabona hano ku ruhande hariho utuntu tumeze nk'udupasurara harakase nyine urumva bituma uyi playing nyine nge nkunda gukina na style cyane no kuvuga ngo ntago nyambara mu buryo bumwe murabizi neza rwose kandi nkunda ama details utuntu tugiye ari dutoya nk'aka kasinye kariho imbere nako na kantu kari nubwo wakirengagiza abantu benshi barakirengagiza ariko kaba kavuze ibintu byinshi mbese sibyo. Uyu mupira w'umweru rero ufite details nziza cyane nshobora kubuzinga hano nkakora akantu k'ipfundo nshaka kugustylinga nyine nshaka kuba stylish cyangwa nkatebeza na amaboko hari igihe njya nambara ama t-shirt nkayatebeza amaboko nkayatebeza mu style kugira ngo nyine mpindure style y'ukuntu amaboko yayo ameze. Uyu mupira I'm obsessed cyane cyane ngira ngo murabibona ko ari mwiza kandi uri unique. Haje rero iyi kanzu murabibona umva niba uri I Kigali urabizi kwikanzu iri kubikora urabizi kuri kubikora ngo bayita envelope ngeri naha I Kigali nako nari mbizi uko bayita ariko mu byukuri nange nari mbizi ko ikanzu aho nzayibona nzahita nyifatirana. So uko nguko rero imeze neza cyane murabizi ko nkunda imbere hari V niba hatari V nshaka ubundi buryo nabigenza kugira ngo
nyine igaragaze mu gatuza hakaba nibindi byinshi cyane mbese nago nago nabivuga ngo mbirangize kubera ko muri Buy and Smile boutique bafite amastile menshi nge nari ngiye gushaka kajo imyenda nyine wakwambara ahantu hose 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 muri quartier no muri no mu mugi uri gutrasa ariko niba ukora no mu biro ufite choices nyinshi muri Buy and Smile boutique hari imyenda yo mu biro hari imyenda yo mu bukwe hari imyenda y'ibirori umva ndagusabye hamagara kuri izi nimero 0781 1 7 5 4 6 noneho rero tugikomeza kwirebera udustile two muri iyi boutique ngiye kubabwira umuntu watsindiye ya retinol yacu ka karetinol kacu umva ninde watsinze rero Kendi akarongo Letitia 1 niwe munyamahirwe watsindiye ya retinol yacu Seravi yo mu bwoko bwa Seravi serum akaba agomba nawe guhamagara kuri iyi boutique Buy and Smile boutique bakamurangira kuko niho retinol yiwiri murakoze mu gihe bibe byiza